Ariko reka mbabwire, abakobwa mufite n'amashyari. Iyo wagumiwe uba wumva ko na Miki ngomba kugumirwa. Wapi, njye wantu nasengeye, ubwo se wasengeye no ubwo mwari muzi rero ngo ari abantu bumvaga ngo Miki ntabwo azakora ubukwe. Ndabukoze da. Ubwo bari kuvuga ngo agazanta kanze mana, kanze mushake muboroke umugabo. Ubusigi kankumyutinge ne kukuboroka. Ubu igihe mwavugiye, ubu nta nubwo mujya murekera. Sinjya babwiye ngo mubure abagabo. Twarahuye unyiryaho imageragere ku murege imbabazi. Imageragere ko mba naje mu bibazo, mba naje ngo duseke, kanjye ukayamutera abantu mu mutwe ngo twarawinyirye imageragere. Twari dufitanye gahunda, sijye ko ntanabizi. Mujye mumenya ko imageragere ntabwo umuntu aba yagiye guseka. Mujye mumenya noneho ndabakunda, mujye mumenya umuntu ahari n'ibyamujyanye n'ibyo arimo bindi. Wowe imageragere nimba ari waje guseka, twe ntabwo twaje guseka. Sha, sinzi ibintu muba muhazi. Hariya ni ahantu h'agahinda uvuye gusura umuntu wawe. Umuntu mbana nawe bitewe n'uko abishaka. Iyo umuntu aje, njyewe ubundi icyo umuntu anyakirije nicyo nkuba kabiri. Nimba uje umbwira nabi, Miki nzagukubira kabiri. Nuza umbwira neza, mana, nta mwana mwiza nkanjye. Ariko mujye mumenya ko ukuntu ubundi niko ubundi mu muco nyarwanda bimeze. Ntabwo ndi kwiteza stress, chérie. Uko wakiriye umuntu niko aba agomba kugusubiza. Ibyo tuba tugomba no kubimenya. Aya maguru yanjye ko mutari mwarambwiye ko ring light umuntu agiye ayicomora cyane igira ngo ikagufatamo? None ubu Sadiki niwe wanyiciye ring light, nzakumena. Harya ubu ndi umugeni? Ariko mama we, umva mwa bantu mwe, ndumva nkeneye kwambara ikintu bita ikanzu, kuko ipantaro nambaye ndabangamiwe 1000%. Kandi harakonje. Ariko bébé wawe ameze ate? Ameze neza mura. Yego mana, se ko ndi guhumeka nabi biti? Ko ndi guhumeka insigane? Nabaye iki ngo ndabaririmbira? Mwana we, ninjye muntu hano ibiro bya ngo katwumve. Miki twarahuye unyiryaho imageragere ku murege imbabazi. Imageragere ko mba naje mu bibazo, mba naje ngo duseke, kanjye ukayamutera abantu mu mutwe ngo twarawinyirye imageragere. Twari dufitanye gahunda, sijye ko ntanabizi. Mujye mumenya ko imageragere ntabwo umuntu aba yagiye guseka. Mujye mumenya noneho ndabakunda, mujye mumenya umuntu ahari n'ibyamujyanye n'ibyo arimo bindi. Wowe imageragere nimba ari waje guseka, twe ntabwo twaje guseka. Sha, sinzi ibintu muba muhazi. Hariya ni ahantu h'agahinda uvuye gusura umuntu wawe ameze nabi, warangiza umuntu akaza akubwira ngo twarahuye image nyine. Nawe utekereza iryo zina mu mutwe wawe, mujye mubyihorera. Nari ndi kurya akarabo ariko mpise numva ntazi. Sha, ngiye kuboroka nuko. Sha, mujye mubara mwa bantu mwe, ntabwo biba byoroshye. Ntibakandakaze chérie, mageragere nta handi hantu. Sha, wabyoreye wa muntu we, ko ari igihe umuntu ari muri situation nako ntabwo mwe wagira ngo birenge bijya iwanyu. Njye rega hari ikintu mutaramenya, hari ikintu mutaramenya. Njyewe umuntu mbana nawe bitewe n'uko abishaka. Iyo umuntu aje, njyewe ubundi icyo umuntu anyakirije nicyo nkuba kabiri. Nimba uje umbwira nabi, Miki, nzagukubira kabiri nuza umbwira neza. Mana, nta mwana mwiza nkanjye, ariko mujye mumenya ko ukuntu ubundi niko ubundi mu muco nyarwanda bimeze. Ntabwo ndi kwitaza tesi, chérie. Uko wakiriye umuntu niko aba agomba kugusubiza. Ibyo tuba tugomba no kubimenya. Ah. Shambanza ari utwa stress ahari, simuhize mu bukwe se ntabwo byabura. Rero ntimukajya muvuga ngo umuntu, njye nimba uje unyakira umbwira nabi, ubwo se njye ninda kugusubiza neza? Mba ngomba kwita nkuba kane. Ariko reka mbabwire, abakobwa mufite n'amashyari. Iyo wagumiwe uba wumva ko na Miki ngomba kugumirwa. Wapi, njye wantu nasengeye, ubwo se wowe wasengeye? No ubwo mwari muzi rero ngo ari abantu bumvaga ngo Miki ntabwo azakora ubukwe, ndabukoze da. Ubwo bari kuvuga ngo agazanta kanze, Mana, kanze ngushake nguboroke umugabo ubusigire, kankumyutinge ne kukuboroka. Ubu igihe mwavugiye, ubu nta nubwo mujya murekera. Sinjya babwiye ngo mubure abagabo. Avuye bose nimwe iyi yarigema mfite imisatsi ziriya tuba twarazikinnye byararangiye nese. Ubwo ino misatsi iminsi nyuma rwose ntiziragerwaho, nibandeke pe. Nibyo rega, hari ikintu mukwiye kumenya: akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu, nawe undi mugabo we araboneka. Icyo kintu ubwo mukwiye kukimenya: akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu, n'undi mugore araboneka. Rero umuntu ntazagutera ubwoba, wapi. Umubyeyi niwe ugenda ukamubura, ariko undi muntu wamubona. Mama wanjye mwamureka ako noneho muransetsa. Njyewe baza abandi basore kandi muzi ko nubatse. Oya, njyewe Abanyarwanda n'abamenyi, wamvuga nabi amezi 6, ntabwo amezi 7 waba ukimvuga nabi. Ugera aho ngaho ukavuga ati: "Uno muntu reka mukunde, mukunde, reka mukunde pe." Mbese wamvuga nabi umwaka, imyaka 2, imyaka 3, imyaka 4, imyaka 5. Reka mbabwire ubwoko namenye bw'abantu batukana, kandi murumva ari byo n'abandi bantu batuka. Hari umuntu ukwanga uko akubonye atakuzi, ubyumva, akabona wumeze neza, wenda wameze na okay, ukaza urata iby'urugo rwawe, ukuntu urugo rwawe rumeze neza, we urwe rutameze neza, akakwangira icyo, akakwanga kuvuga ko umugabo wari umwana mwiza, wenda uwe batameranye neza, icyo kintu akakikwangira pe, akakwanga n'umutima wawe wose atakuzi, ariko waba anashonje. Uwa kabiri ukwanga ukuvuga, muzayicekinge abantu batuka ukwanga. Uwa kabiri ni wa muntu, uri kubyumva? Uri kubyumva? Ni wa muntu uzi ko ari inshuti yawe, muri kumva? Muri kumva? Bakavuga amakuru bakuziho ya nyayo, kandi abantu bibwira ko batuzi ntabwo baba batuzi. Sanga ni ukuri, umuntu wese nimba unapostinga videwo abantu bakagutuka, ni ibyo byiciro bitatu by'abantu bagutuka cyane. Niyo mpamvu bari kugenda na network ufite si zagarutse se? Zagarutse. Twari twaje guhaha muri CHIC. Rero ibyo bintu kandi network zaga, mumbwire nazo muri ntabwo muri kunyumva. Rero ntabwo muri kunyumva, zagarutse. Ah, mutamba wifi, ubwo sinzi. Abo bantu rero bakwanga muri ubwo buryo, jya ubareka. Wowe jya ukora ikintu gishimisha umutima wawe, ubundi abandi bantu ubapowe. Nicyo kintu nabonye, kubera ko nta kintu wakora we. Njyewe ibyo byiciro bitatu binyanga mbibamo mbizi, mbabamo mbazi. Umva, noneho hari nk'umuntu uba ukuzi uri umwana, akumva ko unakuzi we. Akumva ukuntu akuzi. Uriya asifiwe, simuzi mu Busanza se? Bra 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 bra, barabashuka, ntabwo muba mutuzi. Ibyo ni byo mwibwira ko muzi, ariko ntabwo mubizi.